haaheruya haaheruya muzagire umwaka mwiza kandi mwiza bafashe ibyo byo mbasabira ibyo nibyo mbasabira haaheruya haaheruya muzagire umwaka mwiza kandi mwiza bafashe ibyo ni byo mba ibyo ni byo mbasabira sabira hareruya hareruya muze umwaka mwiza kandi mwariza bafashe ibyo ni byo mba ibyo ni byo mbasabira imana yarakoze cyane imana yaraturinze imana yabanye natwe mu kwa mbere imana yaraturinze mu kwa kabiri imana yaraturinze mu kwa gatatu, imana yaraturinda, mu kwa kane imana yaraturinda mu kwa gatanu. wibuke ko imana yakurinze mu kwa gatandatu, imana yaraturinze mu kwa karindwi, imana yaraturinze imana yabanye natwe imana yagiye iturinda munani, imana yaraturinze imana yagiye itwiyereka cyenda, imana yaraturinze mu kwa cumi, imana yaraturinze kwa cumi na kumwe imana yarakurinze nawe ndetse yaraturinze mu kwa cumi nabiri imana iraturinda imana yarakuze imana yagiye ibana natwe imana yagiye iturinda muri uyu mwaka imana yagiye itwiyereka yaraturinze imana yagiye iseruka turayibona imana yarakuze cyane mbifurije bonane nziza mugire umwaka mwiza mugire bona nziza muzahirwe muri uriya mwaka tugiye kujyamo uriya mwaka uzaba abere umwaka mwiza uzaba abere umwaka w'ibyishimo uzaba abere umwaka w'amahoro uzaba abere umwaka wo guhirirwamo muzakizwemo kurushaho cyane nibyo mbifuriza cyane mukomeze kugira amahoro y'imana ndabakundake hari ijambo nshaka kubaha riri muri Yohana ibice makumyabiri na kimwe umurongo wa kane kugeza ku wa gatandatu umusekye umaze gutambika yesu ahagarara mu kibaya cy'inyanja ariko abigishwa ntibamenya ko ari we yesu arabaza ati yemwe bana banjye mufite icyo kurya baramusubiza bati ntacyo arababwira ati nimujugunye urucundura iburyo bw'ubwato murafata nuko bararujugunya nkibaba bakibasha kurukurura kuko ifi zari nyinshi hareruye Imana imwe cyane niba wararobye muri uyu mwaka urangiye wa bibiri makumyabiri na gatatu ariko ntugire icyo ufata yesu yongeye akuvuzeho maze nawe ntibyemere muri uyu mwaka wa bibiri na makumyabiri na kane amena ni mwakire gufata muri bibiri na makumyabiri na kane ifi nyinshi mu izina rya yesu amen ndabakunda cyane